Kristo Yesu akuzwe. Tugiye gutangira rero inyigisho y'uyu munsi ku munsi w'ubutayu ku itariki 23 z'ukwa 11 2018. Inyigisho yacu no munsi iragira iti mukiza abarwayi. Ariko igitekerezo tugomba kugenderaho ni igitekerezo Yesu arungika bamwe 12 na 72 akabarungika mu butumwa babwira ngo ni mujye mu isi hose mwamamaze inkuru nziza mu biremwa byose. Ni mujye mu isi hose mwamamaze inkuru nziza mu biremwa byose. Ariko noneho mukiza abarwayi. Nashaka ngo dusome Ivanjili ya Matayo n'Ivanjili ya Mariko kugira ngo twumve ibyo batubwira. Mu Ivanjili ya Matayo umutwe wa 10 kuva ku karongo ka 5 kugeza ku karongo k'8 kugira ngo twumve ayo magambo aho nyagasana turungika no kumva ubwo butumwa bwo gukiza abarwayi. Nawe uraburekuriwe kubukora. Kristo Yesu akuzwe. Mu rugo rwawe ntabwo shitani yadutera ngo tureke kwirwanirira, kuko imbaraga nyagasani yaraziduhaye. Mu izina rye tuzirukana shitani, kandi tuzubika ibiganza ku bana bacu, ku miryango yacu bazakira, kuko twumva ko Roho Mutagatifu ari we adukomeje. Reka turebe muri Matayo umutwe wa 10 akarongo ka 5 kuva ku karongo ka 5 kugeza ku karongo k'8. Abo 12 Yesu abohereza mu butumwa, kandi abihanangiriza agira ati ntimwerekeze mu karere k'abanyamahanga, kandi ntimwinjire mu mujyi w'abanyasamariya, ahubwo musange intumwa intama zazimiye z'umuryango wa Isirayeli. Aho munyura hose muvuge ko ingoma y'ijuru yegereje. Mukiza abarwayi, muzura abapfuye, ababembe mubakize, mwirukane roho mbi. Iri ni ijambo ry'Imana. Iri ni muri Matayo umutwe wa 10 kuva ku karongo ka 5 kugeza ku karongo k'8. Noneho muri Mariko dusomye muri Mariko umutwe wa 16 kuva ku karongo ka 14 kugeza ku karongo ka 18 turumva ubutumwa nyagasani ashobora gutanga aha intumwa ze. Mariko umutwe wa 16 akarongo ka 14 kugeza ku karongo ka 18. Nyuma abonekera babandi 11 bari ku meza, maze abatunganyiriza ukutemera kwabo n'umutima wabo unangiye, kuko bari banze kwemera abari babonye amaze kuzuka. Nibwo ababwiye ati nimujye mu isi hose mwamamaze inkuru nziza mu biremwa byose. Uzemera akabatizwa azakira, utazemera azacibwa. Dore kandi ibimenyetso bizaranga abazaba bemeye. Mu izina ryanjye bazirukana roho mbi, bazavuga indimi nsha, bazafata inzoka, nibagira kandi icyo barya banywa kica ntacyo kizabatwara. Bazaramburira ibiganza ku barwayi bakire. Iri ni ijambo ry'Imana. Aya magambo yose turumva ko nyagasani arungitse intumwa ze. Ni igihe cye arungitse intumwa ze kuja mu butumwa. Ariko uno munsi iyo turebye mu buzima bwacu, mu miryango yacu, niho tugomba kubanza kureba. Muri Matayo umutwe wa 10 yababwiye ngo ntibaje muri Samariya cyangwa mu banyamahanga, ngo baje hehe? I Yerusalemu mu ntama zazimiye za Isirayeli. Ni ukuvuga ngo ni mu ngo iwacu, ni mu nzu iwacu. Ntabwo twakwirengagiza iby'iwacu ngo tugiye kureba iby'ahandi. Kristo Yesu akuzwe. Nicyo nyagasani ashaka kugeraho cyane, ni uko twakwitwararika iwacu, mu ngo iwacu, mu ngo iwacu. Erega ubirebye, urebye n'ubundi ibyo dufite mu nzu iwacu, byatuma tumenya ko iwacu koko ari muri Isirayeli tugomba kujya kuvura hambere, kujya gusabira abarwayi bagakira.
iyo turebye mu buzima bwacu mungu wacu ni ukuvuga ngo aho dukorera mu baturanyi bacu mu nzu zacu mu bavandimwe bacu turabona neza ko igihe kirekire hari benshi bakiri mu mico ibasubiza inyuma ni ukuvuga ngo kujya kubandwa guterekera kujya kubaza abapfumu kujya gusenga ibigirwamana ni ukuvuga ngo kujya gusengera mu madini y'ubuyobe kujya kwa muyobya kujya kubarangi kubarungi uko tubita kose izo nzira zose nta kintu na kimwe tuhakura bamaze kujayo bamaze kubibona ko atacyo tuhakura sibyo ntacyo bahakura nta nicyo bigeze bahakura na rimwe ariko iyo migenzo iyo mico iracyahari mu mungu wacu ubwo mwumva turiho turajahe ntabwo wowe umwe ushobora kuba ukomeye abandi wanyu bishwe n'agahinda bari mu buja bwa sekibi wumva ubutumwa bwawe buzabuhagaze he wewe uhora uza uno iminsi yose hano ntabwo mwese murwaye Kristo Yesu akuzwe ubuse mwese murarwaye ubuse mwese nta mbaraga mufite zo kwakira Roho Mutagatifu ngo abarungike mu butumwa ntabwo ari byo ntabwo ushobora kurebesha amaso abacu bose bariho bicwa n'agahinda n'urupfu mu banzi bacu sekibi ica mu bapfumu ngo turebeshe amaso ngo njajanza kwa Roho Mutagatifu gusenga nitahire n'akazi kabo ariko ibyo mwumva ari byo ubutumwa twe ntibutureba mu izina rya Yesu tuzirukana roho mbi kandi tuzaramvurira ibiganza ku bacu barwaye bakire n'iby'ukuri ariko ibi bintu byose iyo tubireba mu ngwi wacu turabona imibabaro turabona batewe turabona batsindwa na sekibi abaterwa n'amashitani turabona baboshwe turabona bagizwe ibiremba turabona babuze urubyaro turabona ababuze rwose isezerano ryabo ryo kuja kubaka urugo kandi ubona ko ntacyo babuze umugabo aza agahunga umugore aza agahunga umukobwa aza agahunga umuhungu akaza agahunga ibyo byose bikabimenyetso tubona uno munsi ntabwo twabirebesha amaso twebwe abemera Kristo Kristo yaza kuzwe Yesu ibyo byose arabibona imibabaro yacu arayibona yarageze ahantu atuma intumwa ze kuko yavugaga ati yego hose sinahashobora kuhagera ariko intumwa zanjye agira kuri 12 noneho yongera umubare kuko yabonaga bidashoboka hose batahakwira mu ntama zazimiye za Isirayeli agezayo arenze umubare agera kuri 72 arabarungika bose yabarungika agasaba ngo bagende batange amahoro bakize abarwayi nkuko twabibonye muri Mariko no muri mu ivanjiri ya Matayo uno munsi Yesu mu bihe bya kera yarungitse intumwa ariko uno munsi ashaka kurungika uwabatijwe wese waronse batisimu harabataronse batisimu muri twe nibayigire nta kibazo bayironye ariko waronse batisimu uno munsi afite ubutumwa mu rugo rwe cyane bavandimwe nturebe ibiri ku isi ntacyo bivuze iyo mu nzu wawe hatarakira nimba mu nzu yawe hatarakira isi ishakureke urorere kuyireba nimba ubona ushaka gukiza isi ni winjire mu nzu yawe ubanze uvure ibirwaye iwawe mu nzu byose bizasesekara hanze kandi isi izabona agakiza Kristo Yesu akuzwe icyo ni ikintu cy'ukuri nimureke noneho no kwirengagiza ibyo mubona iwanyu mwagombaga kugorora kandi ari mwe ntumwa mushobora gusanga ari mwe muri inkingi z'umuryango ariko uhoruza ugasenga ugataha kandi ububasha Roho Mutagatifu yashize muri wowe bugapfubusa abawe bakarambarara bagashira ubabona kandi wibaza ngo ni wowe uri hurakira wenyine shitani iyimaze gutera umuryango isambura umwe ikabirangije mwese ntabwo ushobora kwemera ko shitani yinjira iwawe hanyuma ngo wibaze ko itazakugeraho niyatera umugore wawe urambira ngo ntizakugeraho wowe wa mugabo we niyatera umugabo wawe urambira ngo ntizakugeraho wa mugore we ntizagera ku bana niyatera abana ababyeyi niyabatera abana badahagurutse ngo ntizabageraho murabeshe uno munsi rero nari nateguye ingingo ebyiri eshatu turebaho jango turebe ngo ninde ugomba gukora iryo yogeza butumwa ry'ukwamamaza inkuru nziza y'umukiro ninde ugomba gukora iryo yogeza butumwa ryo kwamamaza inkuru nziza y'umukiro
ingingo ya kabiri nashaka ko turebaho ni roho mutagatifu niwe akomeza abajya mu yogeza butumwa kugira ngo bakore bogeze inkuru nziza none akongera agatanga nubwo butumwa muri bo mu bogeza butumwa niwe utanga ubwo butumwa kandi niwe abakomeza noneho turebe ingingo ya gatatu ariyo ya nyuma ariyo duhagararaho cyane mu gukiza abarwayi mukize abarwayi ni ubutumwa arungitse mu bantu arungitse mu waronsi batisimu wese ntabwo ari uko ari ingabire gusa turaza kubireba ariko twese dufite inzira tugomba kunyuramo kugira ngo dushobore gushikira ubwo buzima bw'insinzi muri Kristo ninde rero ugomba turebe ingingo ya mbere ninde ugomba gukora iryo yogeza butumwa ryo kwamamaza inkuru nziza y'umukiro Yesu yarungitse koko 12 na 72 kugira ngo ashobore kubohora abantu gukiza abantu mu ivanjiri baratubwira ukundi ingoma y'ijuru nyagasani ari we yaje kuyimenyesha intumwa ze nibo banashoboye no kuja kwirukana shitani bose baboshwe gukiza abarwayi kuko bamenyeshejwe na Kristo iyo ngoma y'ijuru niwe yaje ubwa mbere kuyimenyesha ariko twebwe uno munsi twarayimenye ingoma y'ijuru turayizi tuzi muri Kristo ko ariho tuzi ububasha bw'Imana buri kandi mu nkomezi za Roho Mutagatifu ntacyo tutazashobora kuko yatwemereye Roho Mutagatifu kandi twaramunose Yesu arabitwereka ageze I Nazareti aho yarerewe imbere y'abigishamategeko bamuhereza igitabo muri ako kanya bamuhereza igitabo aravuga ngo roho wa nyagasani arantwikiriye kuko yantoye akansiga amavuta agira ngo ngeze inkuru nziza ku bakene ntangariza imbohe ko zibohowe n'impumyi ko zihumutse n'abafukiranwaga ko babohowe kandi namamaza umwaka w'impuhwe za nyagasani impuhwe za nyagasani koko zirahari nubwo tubyirengagiza nyagasani arakiza akomeza kubohora akomeza gukiza muri hano kuko muri abahamya babyo muri abagabo bo kubihamya ni benshi yakijije muri mwebwe ubuhamya buhoraho iteka ubuhamya bwo kumenyesha ibyo Yesu yakoze ahora akorera hano mu rugo rwa Roho Mutagatifu Yesu muri Luka aha ni muri uko umutwe wa kana karongo ka 18 kugeza kwa 19 niho yivugira ubwe akerekana noneho ko ibyavuzwe ibyo ahejeje gusoma ubu nonaha ari we byagiriweho abahanuzi bavugaga we kandi ari we ubwo butumwa bushingiyeho bavandimwe ubutumwa bwose bushingiye kuri Yesu Kristo niyo twirukana shitani tuvuga ngo mu izina rya Yesu shitani akamenya uwo dukorera uwo turi kubwi batisimu ni batisimu twaronse ko ari muri Yesu Kristo Kristo yeza kuzwe murabyumva uwigira ryabuye navuga rituzuye akavuga ngo ni wubwe abayibeshe niyo mpamvu twavuze ngo turareba ko Roho Mutagatifu ari wadukomeza kandi akanaduha nubwo butumwa turabona ko Yesu yakomeje kubigaragaza turabisoma mu mutwe wa kane wa Luka Ivanjiri ya Luka umutwe wa kane akarongo ka 31 kugeza ku karongo ka 37 ukuntu roho mbi zamenye ko Yesu ari umutagatifu w'Imana Kristo yaza kuzwe ibi ni ibintu bigaragara Luka umutwe wa 34 akarongo ka 31 kugeza ku karongo ka 37 turasoma nuko amanukira Kafarinawumu umugi wo muri Galilea ahigishiriza mu minsi y'isabato batangira inyigisho ze kuko yavugaga nk'umuntu afite batangarira inyigisho ze kuko yavugaga nk'umuntu afite ububasha ubwo nyine mu isengero ryabo ryaho hakaba umuntu wahanzweho na roho mbi kuko nuko itera hejuru cyane ti ayiwe
uradushakaho iki Yesu w'i Nazareti waje kuturimbura nzuriwe uri intungane y'Imana Yesu ayibwira ayikankamira ati ayikangara ati ceceka kandi uve muri uwo muntu nuko roho mbi imutura hasi imbere ya bose imuvamwo ntacyo imutwaye bose ubwoba murabataha baravuga bati mbega ijambo rikomeye dore arategekesha roho mbi ubushobozi n'ububasha zikamenengana nuko Yesu abukirangirire muri ako karere kose Kristo Yesu akuzwe mwumva ko na roho mbi yamenye ko Yesu ari umwiranda umutagatifu w'Imana murabyumva yarabimenye iki kintu ni ikintu gikomeye cyane no kuvuga ngo nihagera ko twirukana shitani se kibekeneye kubona ko tumeze gutyo dutunganye Kristo Yesu akuzwe ko dutunganye nibyukuri ntabwo roho mbi yirukanwa n'umusambanyi Kristo Yesu akuzwe ntabwo roho mbi y'ubugomera mana yirukanwa n'umuntu uhora mu bapfumo Kristo Yesu akuzwe ntabwo roho mbi y'imizimu yo mu miryango yirukanwa n'abahora babandwa cyangwa se bagaterekera bavandimwe ntabwo izo roho mbi zishobora kugenda muri muri ubwo buzima bucafuye ntabwo bishoboka roho mbi igomba kuzakubona kuri intungane ya nyagasani ku buryo umuntu wese urwaye mu rugo rwawe uzamwubikaho ibiganza kandi agakira ubwo bubasha twarabuhawe ugomba kwirinda ukagendera muri iyo nzira bitagenze gutyo sekibi azagutamaza sekibi azakumenyesha azakuvuga azamenyesha ibyawe byose igihe uri urakora ubwo butumwa si ibyo kubabesha umuntu ugomba kugendera ubwo butumwa ni umuntu uzi ko ari mu butungane bw'Imana wa wundi sekibi nawe abwira ngo dore uri intungane y'Imana akakwita izina azi ko ari wowe ugiye kuyirukana mu bubasha bwa nyagasani nubwo utarinda kwivuga arabibona kanabyumva ariko nimba uhora mu guterekera mu kubandwa kubaza abapfumu kuhora ufite utuntu ugenda ni inzaratsi bikorwa byose bijyanye no kugomera Imana ntabwo inzu yawe izakira ariko mwumva bitababaje kugira ngo inzu yawe izabemwo umugabo urwaye umugore urwaye abana barwaye hakabura n'umuramira undi ibyo murabyumva atanu umushobora kugira isengesho ngo shitani ihungabane murabyumva mwumva uburwayi tuba dufite nuko twese tubuze cya kintu gikanga shitani ububasha turabufite nyagasani yarabuduhaye twasomye ijambo ry'Imana muri Mariko no muri Matayo ijambo ry'Imana riraduha ubwo bubasha Yesu mu izina rye tuzirukana shitani ariko ibintu nyagasani akeneye muri twe nuko tuba intunganeze zimuvugira bwa butumwa twavuze bwo kuba abogezi izina ry'Imana ijambo ry'Imana tukarivuga ntabwo bishobora kuba ku muntu utazi ko agomba kuba intungane y'Imana turabisoma mu byakozwe n'intumwa umutwe wa 19 kuva karongo ka 11 kugeza karongo ka 20 baratubwira mu muryango w'umugabo yitwa Seba umuryango w'umugabo yitwa Seba hari abahungu be barindwi bari abahungu bazungurukaga aho Pawulo yakoreraga ubutumwa bazunguruka biruka na mashitani ariko bageze ku mashitani akomeye kuko yari abazi kuko bo baravangaga bavandimwe twirinde kuvanga ubutumwa bw'Imana n'ubundi buzima bwacu budasanzwe butukisha Imana mu Baheburayi baratubwira ngo umuntu uyobokera Imana niwo n'Imana izaza guhagararaho igihe cy'amage murabyumva igihe cy'amage ni hazaza agahagarara ku buzima bwacu kandi akatubera inkingi iturwanira igihe bitabaye gutyo tujye tumenya ko iyi si tutazayitsinda abamarayika turwana nabo abanzi turwana nabo n'abafite ubuzima nk'ubw'abamarayika ntimubizi roho mbi ntabwo twebwe dushobora kuyinesha tutayineshejeje ububasha bwa nyagasani ntabwo bishoboka ni imbaraga tugomba kwisungaza nyagasani kugira ngo dushobore gutsinda Kristo Yesu akuzwe
abahungu ba seba rero ngo baragerageje birukana shitani shitani zitangira kubatoka zirababwira ngo ariko mwebwe muri bande ko muvuga ngo mwirukana shitani mu izina rya Yesu wogezwa na Paulo mwebwe muri bande ariko koko yavugaga ubutumwa bw'ibikorwa bakora bara abantu bahoraga mu buzima bwabo bajya mu bapfumu bakora ubwo butumwa bw'ubupfumu ubupfumu bwabo bugatuma baza kwirukana shitani bagahoya hoya shitani shitani buriya abapfumu ntibazirukana ibyo mwari mubize abapfumu ntibirukana shitani shitani se yakurukanwa n'umupfumu kandi ari umukozi ayoboka shitani bikagenda bite iyaba se n'umupfumu ari wubwe yirukanaga shitani byaba ari byiza kuko yirukana shitani abagabanyiriza ububabare akoresheje imbaraga za roho mbizi murimwo ya madayimoni mwumva niyakorera muri seki mu bubasha bwa bw'umupfumu ubundi nta kintu na kimwe tuba dufite kigaragara tuba tujanye kwa shitani tuba tugiye kuvugana nawe kandi ari we nyirabayazane wowe ujya kuvugana n'umuntu ari we wakuzaniye ubuzima bubi bw'imibabaro none se abavandimwe si bo batujyana ku bapfumu bakadutwarira imyenda bakajya kudutwara ku bapfumu si bo bagenda kutwivugana ku bapfumu kandi tuzi ko bafite ubuzima tukababara abana bacu bakarwara amashitani akadutera inzira zose natwe twamara kurwara ako kanya ugahaguruka ukajya kubandwa ukemerera umupfumu ukajya kumubaza ikindi yaguha ni iki kwa kubwira ngo genda utuze shitani mu nzu iwawe iya kubiye kubandwa bibaza ko bakugiye iki kandi iya kubiye guterekera nta kindi abashaka ngo uhoya hoya izo rohombi ntabwo ari kuzirukana ntabwo ari kuzirukana abakubyiye ngo genda uzihoya hoye nabacu genda buhoro buhoro ntimubizi se iyo uterekera n'icyo ugenda gukora ntabwo ari kwirukana shitani ni kuzibwira ngo babyeyi nimutuze rwose mushaka ifunguro natwe twari yakira nimurye ariko abana banjye mubagenze buhoro uyo sari harirukana shitani none se mubembereza roho mbi ngo izabavire mu ikiko atari urupfu nta kintu na kimwe dukura ku bapfumu niyo mpamvu uno munsi dushobora kuvuga ngo bavandimwe nitugororokere imana tuve muri ubwo bujiji tumenye ko ububasha nyagasani yabuduhaye no mu nzu iwacu ntabwo iwacu hagomba guterwa sekibi duhari kandi twarahawe ibatisimu yacu iradutegereza gukora ubwo butumwa mu nzu iwacu Kristo yeza kuzwe tugomba gukiza abarwayi iwacu ijambo ry'Imana tugomba kurivuga tuzi icyo turiho turavuga atari ibintu dutoragura atari ibintu twumva ko tuvuze uyu munsi kubera twatewe tugomba kuba turi kumwe naryo turiganira n'abana bacu n'umuryango wacu umugabo n'umugore bakaganira ijambo ry'Imana nimba uno munsi tuvuga ngo Yesu yavuze ngo mu izina rye tuzirukana shitani ubwo bubasha ni kuki tudashobora kubugumana iwacu mu nzu ngo shitani dutinye tuyihangare yiruke ntabwo bishoboka ubwo rero ni ngombwa ko aho mu ngo zacu Yesu aravuga ngo nimubanze Yerusalemu Yerusalemu si ahandi va muri ubwo buzima bw'abandi bantu mureba ahubwo banzi wawe abana bawe barakeneye ububasha buvuye muri wowe bw'ibatisimu waronse umugabo wawe umugore wawe abana bawe mushobora gufadikanya shitani gahunga mu nzu mutavuga ngo muhariye abandi bantu bazava hanze kuza kubarwanirira ubwo bubasha turabufite Kristo yeza kuzwe tangirira i Yerusalemu rero kugira ngo ibyo byose bishoboke ndababwiriza ukuri twese dukeneye roho mutagatifu Kristo yeza kuzwe twese dukeneye roho mutagatifu kugira ngo tugire ubutumwa natwe tubarangaje imbere roho mutagatifu niwe twitwaje kugira ngo akore ubutumwa bwacu bwo kwirukana shitani simbabesha iyaba roho mutagatifu tutamushiraga imbere ngo abe ari we udukomeza kandi anaduhe n'ubwo butumwa ntabwo twanashobora kwirukana shitani iyo ari yo yose yanadusuzugura Kristo yeza kuzwe kandi twumvise kwidusaba ikintu gikomeye idusaba kuba intungane za nyagasani Kristo yeza kuzwe twavuze rero ngo umutwe igice cya kabiri turareba ingingo ya kabiri turareba roho mutagatifu ni we ukomeza kandi agatanga ubutumwa mu bogeza inkuru nziza ntimwumva ko ari ibintu bibiri akora iki roho mutagatifu akora iki arakomeza akanatanga n'ubutumwa mu bogeza inkuru nziza
ibyo bintu bibiri nibyo akora utamwisunga ntacyo afite simbabesha utamwisunga ntacyo afite uwiyumvira ubukomezi bwe bw'amashuri imbaraga afite z'umubiri ntacyo afite kuko roho mutagatifu ni wuduha inkomezi akaduha niki akatuha n'ubutumwa ni ukuvuga rero ngo muri izo nkomezi iyo turebye ibyakozwe n'intumwa umutwe wa mbere akarongo k'umunani baratubwira ngo ahubwo mugiye guhabwa Yesu abivuga ngo mugiye guhabwa imbaraga za Roho Mutagatifu uzabazaho uzabazamo bityo muzambere abahamya i Yerusalemu muri Yudeya yose no muri Samaria ndetse kugera ku mpera y'isi ariko Yesu aratubwira ngo nimubanze he mubanze imubanzi wanyu mu nzu n'ubu ndabahamagarira kubanzi wanyu ntabwo gyewe naza kwirukana shitana ahangahe wanjye byapfuye bavandimwe ntabwo ari byo kandi Yesu yarazi impamvu muri Matayo niho abivuga ngo reka mu banyamahanga kujayo ngo reka kuja no mu basamariya basamariya babitaga abanyamahanga kuko bari bari abanyisiraheli batwawe bunyago noneho bakabyarana n'abantu bo muri mu yandi mahanga noneho ngo ja mu ntama za Isiraheli zazimiye gendi wanyu geri wanyu nirukane shitane shitane abahangara kuko azi ko mutabizi uno munsi nimujijuke dore ibintu bitatu Roho Mutagatifu aduha kuko ijambo ry'Imana mu byakozwe mu bakorinti ba mbere bakorinti ba mbere umutwe wa 12 akarongo ka gatatu bakorinti ba mbere umutwe wa 12 akarongo mu cyete rya mbere ry'abakorinti Pawulo yandikiye abakorinti umutwe wa 12 akarongo ka gatatu aratubwira ngo nta wavuga ngo Yesu ni nyagasani atabibyirijwe na Roho Mutagatifu nta wavuga ngo Yesu ni nyagasani ni umwami ni insinzi yacu atabibyirijwe na Roho Mutagatifu dore rero ibintu bitatu Roho Mutagatifu aduha abavandimwe niyo mpamvu mvuga ngo ntabwo twananirwa iyogeza butumwa ry'iwacu kandi aduha ibintu bitatu bikomeye kandi ari byo natwe tugomba kugenderera ikintu cya mbere ni kujijuka nicyo kintu Roho Mutagatifu aduha twarose mu batisimu kandi dukomeza kunagurwamwo kuronkamwo ubuzima ivugururwa ryacu rigomba guhora rivugururwa muri uku kujijuka ikindi cya kabiri aduha ni ubumenyi mu by'ingoma y'Imana ni ukuvuga ngo nutimenyesha iby'ingoma y'Imana mu ijambo ry'Imana urago ufite ubukene muri wowe muri wowe ufite ubukene shitani muzi igihe yahariraga na Yesu mu butayu Yesu yayitsindishije ubumenyi mu by'Imana yabwiraga ngo handitse shitani ivuga ngo Yesu akavuga ngo handitse ngo kandi iryo jambo rikagira ubukuba rikagira ubuzima niyo mpamvu iki cya kabiri ubumenyi mu by'ingoma y'Imana ni ikintu gikomeye nta uzakiguha atari wowe ukihaye bavandimwe Kristo Yesu akuzwe Roho Mutagatifu twaronse yaduhaye gusoma ijambo ry'Imana no kurimenya no kurikomeramwo tumenye iby'Imana idutegereza nutamenya ko ufite ububasha bwo kwirukana shitani mu mwana wawe no mu mugore wawe mu nzu yawe nicyo ufite ko shitani we abizi kandi akabazi ko umutima wawe wabyiyobagijemwo udafite imbaraga zo kubirwanirira icyo kintu ni ikintu gikomeye cyane ikindi cya gatatu ni ugushira ubwoba ngiki kindi Roho Mutagatifu yaduhaye gushira ubwoba ibi bintu bitatu nibyo turonka iyo twaronse Roho Mutagatifu twaramuronse mu batisimu ntabwo asubizwa inyuma Roho Mutagatifu ari muri twe azahorana natwe keretse iyo tugiye mu byaha niho ububasha bwe butagaragara muri twe Kristo Yesu akuzwe Roho Mutagatifu ntabana n'icyaha mu muntu ntabana n'umwijima ububasha bwa roho mbi muri twe ni ukuvuga ngo burasohoka Roho Mutagatifu akaganza muri twe akikorera bitihisi nta mana zibiri zikorera mu muntu umwe niko bimeze ntabwo bishoboka kujijuka rero kujijuka biduha Roho Mutagatifu biduha kugira ngo tumenye ko Yesu Kristu yapfuye akazuka akaba ari muzima uno munsi muri mwe hari y'abantu nimba uno munsi munanirwa kwirukana shitani mu nzi wanyu nuko mutazi ko Yesu yapfuye akazuka akaba ari muzima Kristu Yesu akuzwa ntabyo mwemera muri mwe shitani azi gusoma kuzi ko Yesu yazutse ko ari muzima shitani azi kumenya ko ukizi ko Yesu akiri
mukuzimu atazutse ibyo byose bigaragara mu kwemera kwacu mu mbaraga dufite twazi ko nimba nzi ko yapfuye akazuka kabari muzima nta nkeka shitani iri hanira hunga kuko je ubasha bwanje mfite muri je ndabukoresha nitwaje ko Yesu ni muzima yapfuye akazuka kabari muzima ngivanjiri tugomba kwigisha ngiye inkuru nziza tugomba kwigisha imbere y'umwanzi se kibi imbere y'abagomera mana imbere y'abatazi imana ko Yesu ari we yatsinze urupfu kandi ari muzima Kristo Yesu akuzwe nuko rero kujijuka nicyo nyagasana duha mu baromani ikete Paulo yandikiye baromani umutwe wa 10:9 baratubwira ngo kuko niba wamamarisha umunwa wawe ko Kristo ari nyagasani kandi ukemera ko mutima wawe mu mutima ukemera mu mutima wawe ko imana yamuzuye mu bapfuye uzarokoka niba mu mutima wawe erega biratandukanye kwamamaza ku rurimi ni kimwe mu mutima wawe niho shitana abona burya shitana dusoma mu mutima kumva ko nibyo ndiho ndavuga ari ukuri kandi ijambo rivuye mu kanwa kanje ridaciye mu mutima wanje mu kwemera shitani roho mutagatifu ntarizamo mu bubasha ngo arikoreshe ni bwa buzima tuba dufite dutinya aba bahungu baseba niko bakoraga bavuganga ngo mu izina rya Yesu Paulo yamamaza oya jewe ndabizi ntabwo ari uko Paulo amwamamaza nge ndazi ko yapfuye akazuka kabari muzima ni wo gutegetse ngo sohoka muri uyu muntu murabyumva urumva itandukanirizo ryabyo nuko kujijuka nuko nguko nuko ijambo riciye mu isengesho ryawe rigira ubukuba buvuye mu mutima ukwemera maze roho mutagatifu akaza akarigaragaza ngo ni bya bimenyetso yagiye agaragaza ku ntumwa yatumye nimwumvise ibimenyetso abemera nuko bazirukana shitani mu izina rye kandi nibyo kuri niko bigomba kugenda jijuka rero uronka ubuzima bushya muri Yesu Kristo muri roho mutagatifu mu baromani umutwe wa 8 akarongo icyete Paulo yandikiye baromani umutwe wa 8 akarongo ka mbere ngubungubu baratubwira ngubungubu rero abari muri Kristo ntibagiciwe kuko itegeko rya roho utanga ubugingo muri Kristo Yesu ryaturokoye itegeko ry'icyaha n'urupfu no kuvuga ngo imbaraga dufite muri Kristo Yesu zidutuma tudashobora gusabana na se kibi ahubwo imbaraga za Kristo zidutuma dutsinda icyo kibi Kristo Yesu akuzwe nutabyifungiramwo wowe muvandimwe ukibaza ngo nta nkomeza ufite uri umwana uracyari ukinywa mata umwana akinywa mata ububasha bwawe ufite mu kwemera buracyari buto uribesha shitani yo ntabwo isinziriye Kristo Yesu akuzwe shitani ntabwo isinziriye bavandimwe yoyi irakomeye yoyi ihora ikeneye kugira ngo irebe igihe uzarambararira maze gutere n'umuryango wawe wose ni kuki gye ntakomera ngahagarara burundu utagisubira inyuma ngakomezwa n'ijambo ry'Imana n'ukwemera kwanjye kugira ngo shitani ntizaze kuvogera inzu yanjye Kristo Yesu akuzwe birashoboka ko twirukana shitani kandi dukiza abarwayi nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwira ubumenyi turebe icya kabiri roho mutagatifu aduha kugira ngo kidukomeze ni ubumenyi mu by'ingoma y'Imana ariko nshaka kubabwiza ukuri nimwitegereze Petero mwarumvise ivanjiri uko ritubwira ibya Petero n'ibyakozwe n'intumwa uko bitubwira ibya Petero yari umuntu ki Petero Yesu yamusanze ari umurobyi Petero ntabwo yari yarize Kristo Yesu akuzwe ariko kubera umwanya muto dufite mu byakozwe n'intumwa umutwe wa 2:14 kugeza ku 36 ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 2:14 kugeza ku 36 muzabyisomere bavandimwe murebe ukuntu Petero yakoresheje ububasha n'ubujijuke ubumenyi mu by'Imana mu by'ingoma y'Imana nibyo yavugaga abantu bose bagatangara Petero atarazi iby'Imana atigeze yiga ijambo ry'Imana nk'uko Paulo yaryize akajya kurimenyesha mu banyamahanga Petero yarabivuze avuga ibyerekeye kuri Dawudi avuga ibyerekeye mu mazaburi yavugaga Yesu Kristo
avuga mu byerekeye ibya Roho Mutagatifu. Ibyo byose aranagera naho ababyira jijura abantu, ababwira ati ibyo byose mubona byari byaravuzwe na Yoweri mu kinjana cya 200. Ni we yari yaravuze ko Roho Mutagatifu azaza kandi akadukomeza tukamamaza inkuru nziza. Kristo Yesu akuzwe. Nguyo Petero murebe ukuntu tujijura nyagasana duhu bumenyi mu by'ingoma y'Imana tukaba tubizi. Niyo mpamvu mvuga ngo uno munsi namwe nimba mushaka gutsinda Sekibi ari mu ngo iwanyu isomera ivanjiri. Uno munsi kirizira dutegeka kuri kwisomera ivanjiri kugira ngo tugire ubumenyi. Ntabwo wagukomeza kubinjiji utazi iby'ijambo ry'Imana Sekibi ni hazaguterera. Ni hazaguterera nibwo buzima ufite bw'umwana bwacyana bwo kutamenya ijambo ry'Imana. Ubwo buzima shitani zabugutsindiramo rwose. Kristo Yesu akuzwe. Shitani zabugutsindiramo kandi ntabwo uzashobora kurokoka. Ibyo ndabikubyije ukuri. Niyo mpamvu no munsi icyo kintu Roho Mutagatifu aduha dukwiye kugihagurukira tukagikora. Icya gatatu aduha twavuze kujijuka n'ubumenyi mu by'ingoma y'Imana. None icya gatatu aduha ni ugushira ubwoba. Icya gatatu aduha ni ugushira ubwoba. Petero na Yohani intumwa murazi byabashikiye turabisoma mu byakozwe n'intumwa umutwe wa gatatu akarongo ka mbere kugeza ku karongo ka 16. Ntidusome amagambo yose kubera umwanya ari muto. Ariko byakozwe n'intumwa umutwe wa gatatu akarongo ka mbere kugeza ku karongo ka 13 niho batubwira Petero na Yohani imbere y'ikimuga cyari cyararambaraye gisabiriza buri gihe. Ariko Petero muri ubwo buzima bwo gushira ubwoba yarahagurutse yaraje bagenza aho muri icyo bagiye gusenga bageze aho imbere hari ahantu icyo kimuga cyicaraga gisabiriza. Noneho Petero agezeyo na Yohani barakibwira ngo kirabasabiriza kibareba cyane. Petero arakibwira ngo turebe, noneho twitegereze turebe ngo iza zahabu na feza ntabwo tuyifite, ariko icyo dufite turakiguha. Noneho ngo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti haguruka ugende. Dore kubahuka gukoresha imbaraga za Roho Mutagatifu. Dore icyo Roho Mutagatifu aduha, gushira ubwoba imbere ya Sekibi. Duhora twiruka hano Sekibi, shitani mu muntu wananiranye, shitani kananirana ikatumiza icyuya, ariko amaherezo ikagenda kuko ububasha bwa Roho Mutagatifu bwo kubahuka kwirukana shitani, gushira ubwoba imbere yayo, kandi imbaraga z'ukwemera ziri mu mutima wacu zigasesekara ku rurimi rwacu n'ijambo dufite mu bumenyi bw'ingoma y'Imana, bigatuma Sekibi ihunga ikameneshwa. Kristo Yesu akuzwe. Ngibi ibintu bitatu tugomba kuba dufite, kandi twese twasizwe amavuta y'umutagatifu Kristo. Twese dufite ubumenyi twese, ariko ibi bintu bitatu nibyo bigenda bizamba tubihura. Kujijuka ko Kristo yapfuye akazuka tukaba tubizi akaba ari muzima, no kuronka ubumenyi mu by'Imana nababyiyeho tubivoma ni mu ijambo ry'Imana. Noneho no gushira ubwoba. Shitani ntiyaguhangara wowe wa mugabo we mu rugo rwawe atazi ko ntacyo urimwo mu ijambo ry'Imana, nta bumenyi ufite, atazi ko hatahantu ushobora guhagarara mu ijambo ry'Imana. Ubu koko ndababaza abavandimwe, birashoboka ko uno munsi umumarayika yaza hano muri kano kanya haka kanya akaza hano ubakubajije ijambo wifitemwo bavuga uzi ufite ushobora guhagararaho imbere yo kwinjira mu ijuru, wavuga ngo ufite irihe? Bavandimwe, abafite ubuhanza bari hano, abakecuru imvi zirahari, mumaze kumva ivanjiri inshuro nyinshi, ubuzima mwarabumvise bwa muri Kristo mu ivanjiri, ariko noneho ni irihe jambo koko umumarayika aje hano agiye kuguterura kujana mu ijuru akubwira ngo mbyire ijambo wahagazeho mu buzima bwawe uzi ko ufite, wasomye kandi ryabaye iryawe ry'ubuzima bwawe, wavuga ngo niri? Ibyo biranditse mu ijambo ry'Imana? Biranditse mu ijambo ry'Imana? Uje bimbyire hehe, uwe murongo? Uwe murongo? Uwe murongo? Nuwe murongo uzi?
nuwe mutwe ni evangeluzi oya nibyo ntabwo jewe nshaka kuvuga ngo ibyo bintu uvuga byanditsehe urabizi kuko nimba ndiho ndigishije ijambo ry'Imana nuko ndiho ndarikura mu byanditswe Kristo yeza kuzwe na shitani ni mubwira ngo handitswe ngo mu izina rya Yesu tuzakwirukana sohoka kandi ugende ububasha bwa Kristo nibwo ngiye gukoresha soho kugende none wowe urambyira gutyo ngo nzage nzakore iki wavuze ngo byanditse he urabifite aho byanditse Kristo yeza kuzwe uraza aho byanditse hari ahantu uzi ijambo ry'Imana aho ryanditse ushobora gusoma ukavuga uti narigendera rwose n'iryanjye kuva kugeza ubu niryo ngendera murarifite ahandi wumva ubwo bukene shitani buri arabibona aragatsindwa natsindwe mu izina rya Yesu ni muronko inkomezi muronko ubumenyi muri Kristo Yesu dushobore kwirukana shitani iturimo tuvura abarwayi bacu mu izina rya Yesu birashoboka bavandimwe nitureke kubinjiji Kristo Yesu akuzwe nitureke kubinjiji ngo tuyoberwe ko Yesu Kristo yapfuye akazuka akaba ari muzima Kristo Yesu akuzwe ibyo turabikeneye niyo mpamvu muri ubu buzima hari abantu Yesu hari ingero nyinshi tubona twavuze ngo araduha inkomezi kandi akaturungika mu butumwa sibyo nibyo ukuri aratungika mu butumwa ubwo butumwa arabuturungikamo aburungikamo intumwa reka mbereke ingero zimwe na zimwe zadufasha kumenya ko Roho Mutagatifu ari we utugenga muri ibyo byose bavandimwe harakeneye ko tumenye icyo turi twebwe nimba utazi icyo uri wowe mu kwemera kwawe na shitani azakwereka azakwerekeza iyindi nzira kuko we arabibona arabibona yaramenye ko Yesu ari intungane y'Imana udushaka iki wowe Yesu mwana wa Daudi ngaho nuko rero Yesu Roho Mutagatifu rero kandi niwe uyobora twavuze ngo niwe uyobora kandi agatanga ubutumwa noneho ubutumwa turabuhabwa na Roho Mutagatifu Kristo Yesu akuzwe iyo twashize iyo twajijutse iyo twashowe kuba babantu bafite ubumenyi mu by'Imana sibyo iyo twashowe kuronka gushira ubwoba icyo gihe igisigaye nuko Roho Mutagatifu aturungika mu butumwa Kristo Yesu akuzwe araturungika mu butumwa kandi nta bwoba ntabwo atinya kuko ziko turi abagabo bo kugira gute bo guhamya ko Yesu yapfuye akazuka akaba ari muzima utabaye gutyo uzagera hehe ntabwo bishoboka ngibyo bintu adutegereza noneho arakurungika mu butumwa reka mbahe ingero zifatika ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 8 akanonka 29 turashobora kubyisomera Kristo Yesu akuzwe Roho Mutagatifu yayoboye Filipo amujyana ku igari ry'umunya Etiyopiya umutware w'umunya Etiyopiya yari hasoma ijambo ry'Imana yifuza kugira ubumenyi yari umuntu wubaha Imana kandi w'intungane akaba ari n'umusirikare ari umukuru w'abasirikare ariko akabura icyo kintu cyo kumenya ubumenyi ubwo bumenyi bw'iby'Imana kubusobanukirwa murumva ko yarabuze Roho Mutagatifu ariko yaramaze kugira imbaraga zo kujya kwisomera ngo avome ubwo buzima bwo kwemera mu ijambo ry'Imana uko agenda busoma yumva ibyo bavuga kuri Yesu Kristo kuri iyo ntumwa idasanzwe hanyuma Roho Mutagatifu arungika Filipo kujayo kujya kwegera iryo gari noneho aramubaza ati ibyo usoma urabyumva aramubwira ati rwose ntabyo numva Filipo aramusigurira arabimubwira amaze kubimubwira yagezeho amubatiza sibyo se yagezeho amubatiza iki uru ni urugero rwa Roho Mutagatifu adutwara mu butumwa reka mbahe urundi rugero rwa kabiri ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 10 akarongo ka mbere kugeza ku karongo ka 48 Roho Mutagatifu ategeka Simoni Petero kuja kwa Koruneli yari umuntu w'intungane koko w'umusirikare umutegeka w'abasirikare ariko noneho Petero agira ibonekerwa Yope noneho amenya ko kwa Koruneli hariho Imana imutegeka kujayo Roho Mutagatifu umumarayika amubwira ati abo bantu intumwa za Koruneli gendana nazo nizo nakurungikiye kugira ngo zigutwara aho hantu Petero agezeyo yarabigishije ijambo ry'Imana ariko atangazwa no kubona bahise baronka Roho Mutagatifu agitangira no kwigisha
niho Petero yatangaye akavuga ngo Imana ntirobanura ahubwo ngo doko inyurwa n'umuntu mu bihe byose mu mahanga imwihanga rya ryo byose uyitinya kandi agaharanira ubutungane uyitinya kandi agaharanira ubutungane niko ijambo ry'Imana ribitubwira ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 10 akarongo ka mbere kugeza ku 48 mu byisomere mwumva ubwo bubasha roho mutagatifu turungikana mu butumwa iyo yamaze kuduha bya bintu bitatu kandi tukabifata bikaba ibyacu ndashobora gutanga urugero rwa gatatu ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 16 akarongo ka 6 ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 16 akarongo ka 6 urashobora kubyisomera birakenewe roho mutagatifu abuza Paulo na Silasi kwamamaza ijambo ry'Imana muri Aziya noneho kuko yarazi ko bashobora kubihica kandi aho yarakeneye kuja kwamamaza ijambo ry'Imana hari handi hantu noneho ayongera arababuza kwinjira kujya muri Bitiniya noneho ubutumwa bw'intumwa iyo tubwitegereje turabona ko bwari bufite ukuntu nyagasana buyobora roho mutagatifu buyobora akabutumbereza hashaka Kristo yeza kuzwe natwe nuko tugomba kuyoborwa na roho mutagatifu bavandimwe nuko tugomba kuyoborwa na roho mutagatifu kuko ijambo ry'Imana mu byakozwe n'intumwa baratubwira ngo ukuntu Petero iri jambo rijya rinkoraho bikamfasha cyane Petero n'intumwa baboshwe bafunzwe muri gereza barababwiye barabatoteza mu bya Yesu Kristu w'i Nazareti barababwira ariko noneho mwumva ijambo bavuze ngo turi abagabo bo kubihamya twebwe na roho mutagatifu murabyumva twebwe na roho mutagatifu ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 5 akarongo ka 32 ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 5 akarongo ka 32 ngo turi abahamya abagabo bo guhamya twe na roho mutagatifu ariko bavandimwe haragera igihe mwebwe mukumva ko muri kumwe na roho mutagatifu mu butumwa bwanyu bwo mu ngo zanyu cyangwa umusiga hariye muzi ko roho mutagatifu mu muronka mugiye muri kiliziya sibyo se mu muronka mugiye muri kiliziya ariko yaba mwari muzi ko mu mirimo yose mukora yaba mu ngo zanyu ari ukuganira n'umugabo wawe wagomba kuganira ibiganiro birungitswe na roho mutagatifu ari ukuganira n'umugore wawe ibiganiro byawe bigomba kuba ari ibya roho mutagatifu niho shitani atazashinga imizi mu nzu zanyu urubyaro rwanyu mukaruganiriza ufite ubujijuke muri roho mutagatifu akaba ari we abana nawe uko Petero avuga ngo jyewe na roho mutagatifu twarabibonye turabahamya bo kubihamya ni ukuvuga ngo jyewe na roho mutagatifu bigomba iryo jambo rigomba kubaho muri jyewe Kristo yeza kuzwa wowe na roho mutagatifu mubana ryari Kristo yeza kuzwa mubana ryari mu baturanyi bawe wowe na roho mutagatifu iyo uganira n'abaturanyi bawe ntimushihana ntimwirirwa muri ubwo buzima ntimuhora muri izo mbaraga z'ububasha ubwo bwa sekibi ubatuyemo aho gutuza roho mutagatifu Kristo yeza kuzwa ibyo byose bikomeje roho mutagatifu atari hagati yanyu ntazankomeza izatuma mwirukana shitani mu buzima bwanyu ntabwo bizashoboka dore ibintu bibiri nshaka kubabwira bikomeye kugira ngo roho mutagatifu aturi wanyu Kristo yeza kuzwa kugira ngo roho mutagatifu ngiye ibintu bibiri ushaka ibindi byose ubyibagirwe ariko ibintu ntubyibagirwe ibintu bibiri nshaka kukubwira icya mbere nuko roho mutagatifu azazi wawe azaza mu muryango wawe azaza mu bawe azaza cyane cyane muri wowe wowe banza wumve ko ari wowe ushobora kuba inkingi ikomeye y'umuryango ubaye umwe n'umuryango wawe wakira kugira ngo azi wawe ugomba kubaho mu kuri mwarabyigishijwe kubaho mu kuri ukirinda ikinyoma kugira ngo roho mutagatifu azaturi wawe baho mu kuri wirinda ikinyoma ngiki kintu kimwe dore urufunguruzo mbahaye n'urwo nguruko nta bindi nuba umuntu w'amayeri roho mutagatifu ntazaturi wanyu kirazira ndabarahiye kirazira n'umwanzi azinjira abatere mu matungo ya mu mitungo yanyu abatere mu mirima yanyu abateze ibyago abateze ikintu cyose kuko nawe ujagaraye uri mu buzima butari ubw'Imana ariko ndakubwije ukuri urufunguruzo n'urwo nguruko nimba ushaka ko aturi wanyu baho mukuri
kandi wirinde ikinyoma. Sibyo? Dore urundi rufunguzo rwa kabiri ariwo rwa nyuma ashaka kubabwira. Rufunguzo rwa kabiri. Kugira ngo ashobore kuguma nimba yinjiye iwanyu, kugira ngo agume iwanyu, ni wirinde kubaho mu bwiyorobetse. Mu bwiyorobetse. Kwishushanya se. Kwishushanya. Sinzi ijambo rigize. Wigira mwiza ukutari, kuba ukutari. Kwiyorobeka, kwishushanya ijambo ry'Ikinyarwanda cyane ntabwo ndiho ndaribona, sinzi ko uriya muvandimwe yarifashamo. Icyo kintu ni urufunguzo rwa kabiri kugira ngo noneho agume. Urumva urufunguzo rwa kabiri cyo rumaze ni ukuguma muri wowe. Kugira ngo agume muri wowe nuko urwo rufunguzo ruboneka. No kuvuga ngo ukunde utiyoberanya, usenge utiyoberanya, ugira ukwemera utiyoberanya, ukwemera kutagira kwiyoberanya, ukwemera kutagira ubwiyorobetse, ubwo buzima bwawe buzagenda neza mu rugo rwawe kandi uzaronka ubuzima. Kristo Yesu akuzwe. Icyo ni icya kabiri. Ni ikijanye nuko Roho Mutagatifu azatura iwacu akabana natwe akadukoresha. Twumvise ko Roho Mutagatifu afite ibyo bikorwa bibiri, aradukomeza akata akanatugira gute, akanaduha ubutumwa, kandi afite ibyo akoreramo. No kuvuga ngo cya mbere akora ni bwa buzima bwa kwakujijuka, kumenya ko Yesu Kristo yapfuye akazuka akaba ari muzima. Akagira iki kindi cya kabiri? Ubumenyi mu by'ingoma y'Imana. Kandi nababwiye ko bica mu ijambo ry'Imana, twisomera kandi tukabimenya. Yesu nicyo yatsindishije mu butayu sekibi. Icya gatatu aduha ni iki? Gushira ubwoba. Ibyo amaze kubiduha araza akaduha ubutumwa. Ubutumwa bwe nawe niwe utuyobora, nk'uko twabibonye mu ntumwa zose yagiye abayobora, ba Filipo, ba Petero bose. Kandi noneho imfunguruzo zo kugira ngo agume abe muri twe, aze muri twe mu muryango wacu, kugira ngo ushobore gushobozwa ubutumwa. Urufunguzo rwa mbere ni urwo ngurwo, ni ugutsinda ikinyoma no kubaho mu kuri. Icya kabiri, urufunguzo rwa kabiri ni uko ubwiyorobetse, kwishushanya bitsindwa mu buzima bwacu. Shitani ntazavogera urugo rwawe izo mfunguzo zibiri zifite. Kristo Yesu akuzwe. Ndabarahiye mu bumenyi mfite, ntazinjira iwawe ibyo bintu bibiri ubifite, kandi uzaba ukingiye umuryango wawe burundu. Noneho turebe ingingo ya gatatu. Ingingo ya gatatu, mu ngingo zitatu twari twateguye kureba, ingingo ya gatatu ni ingingo ivuga ngo mukiza abarwayi, ariyo ya nyuma. Mukiza abarwayi ni ukuvuga ngo gukiza abarwayi ni ingabire imwe. Yesu urumva ararungika intumwa, sibyo? Arabarungika. Niyo mpamvu nahagaze kuri Roho Mutagatifu mubimenye. Roho Mutagatifu ntawuje gukiza abarwayi mu nzi wacu, kuvura, guhanura, kugira ibikorwa byiza adafite Roho Mutagatifu. Nabibabyiye birakwiye ibyo nababyiye kuri Roho Mutagatifu. Ariko nshaka kubabwira, Yesu nawe ntashobora kuturungika tudafite Roho Mutagatifu. Ntimwumvise ko ariko bivuga? Niko twasomye ijambo ry'Imana kare. Noneho mumenye rero ko iyi ari ingabire imwe mu zindi mu gukiza abarwayi, ni ingabire imwe mu zindi Roho Mutagatifu aduha. Kristo Yesu akuzwe. Gukiza abarwayi ni ingabire imwe mu mpano Roho Mutagatifu aduha. Impano nazo turazisoma mu Bakorinto ba mbere, umutwe icyete rya mbere. Pawulo yandikiye Abakorinto umutwe wa 12 akarongo ka mbere kugeza ku karongo ka 11. Kuva ku karongo ka mbere kugeza ku karongo ka 11. Izi mpano turazisoma. Ni impano ivuga ngo impano y'ubumenyi. Impano ya kabiri, impano y'ijambo ry'ubwenge bw'ibyanditswe bitagatifu. Impano ya kabiri, ya gatatu tubwira Pawulo, ni impano yo kumenya ibya Roho Mutagatifu. Impano ya kane ni impano yo gusobanura imitima. Gusobanura imitima, kumenya ibiri uriya muntu ibyo ari haravuga ko ari bya Kristo, ari by'Imana, ari bya sekibi cyangwa se bivuye kuri kamere ye. Sibyo? Iyindi ya gatanu ni impano y'ubuhanuzi. Iyindi mpano Roho Mutagatifu aduha ni ukuvuga mu ndimi. Indi mpano aduha ni yo gusobanura indimi. Indi mpano aduha ni yo gukiza abarwayi, ariyo duhagararaho uno munsi, twahagazeho uno munsi. Sibyo? Indi mpano ya cyenda ni impano y'ukwemera kumaramaje. Indi mpano batubwira, Pawulo atubwira hano mu byakozwe n'intumwa umutwe wa mbere, umutwe wa 12 akarongo ka mbere kugeza ku karongo ka 11, aratubwira impano y'ububasha bwo gukora ibitangaro.
bitangaze. Izi mpano rero igituma zitwa impano nabwo ni ingabire. Ntazazindi ingabire zirindwe turonka. Ingabire zirindwe turonka mwibatisimu zitugumaho. Nubwo twacumura kabone nubwo twacumura zirazimangana imirimo yazo ntigaragare muri twe. Tugasa nk'abantu atacyo bashoboye. Ariko igihe tuvuye mu cyaha zirasubira zikigaragaza muri twe. Ariko izi mpano aziduha tugiye mu butumwa Kristo yeza kuzwe. Gukiza abarwayi ntabwo nshobora kujya mu isoko ngo ngiye gukiza abarwayi Kristo yeza kuzwe. Twumvikane. Igihe bikenewe ivanjiri ya yogejwe mu muryango wanjye ndashobora guhagarika ububasha bwa Sekibi mu nzu yanjye. Ariko si ibikorwa nka bwa buzima bw'abapfumo bwa gipfumo Kristo yeza kuzwe. Ni impano nyagasana duha kongera kazisubiza igihe bikenewe. Niyo mpamvu ashaka kuhabiyogeza butumwa rikomeye ry'ijambo ry'Imana kugira ngo ashobore guhangara Sekibi uri mu muntu Kristo yeza kuzwe. Niyo mpamvu twabonye muri Mariko umutwe wa 16 karongo ka 17 bigeza ku 18 batubwira ibi ibimenyeso bizanga abazaba baremeye ngo mu izina rye bazirukana rohombi bazaramburira ibiganza ku barwayi bakire. Muri Matayo umutwe wa 8 umutwe wa 10 karongo ka 8 batubwira ngo mukize abarwayi. Yesu ni waturungika Kristo yeza kuzwe. Ariko ibyo murabyemera ko bishoboka aho kuva tuvuga ko roho mutagatifu ari waturungika kaduha inkomezi mu ngi wacu twabonye ibirwaye uno munsi mwumva roho mutagatifu mudashobora gukorana nawe hanyuma mukaje gukiza abarwayi wacu. Mwumva bishoboka? Murahara ariko mwumva bishoboka? Birashoboka? Mwumva w'ubuziki koko kugira ngo ubigereho? Mwumva ubuziki Kristo yeza kuzwe. Umva ubuze iki ntagira uwumbira rwose ikintu yumva buze. Ubwoba? Yego. Kuba urukwemera gukomeye? Numvise ngo n'ubwoba. Ariko kandi mwumvise ko nababyiye ko roho mutagatifu yabiduhaye ibyo bintu kujijuka ubwoba kandi mumenye ko buva mu bumenyi bw'iby'Imana. Nimba mfite ijambo ry'Imana niyizimwo. Nzi muri je, mfite muri je, ntabwoba ngomba kugira imbere ya Sekibi. Yesu nayo yabwiye ko imbere ya Sekibi mu butayu yakomejwe n'ijambo ry'Imana. Sibyo? Ubwo bwoba tubigirira iki? Imbaraga za Sekibi ntabwo ziri hejuru yacu igihe tufite roho mutagatifu. Nimba mutamutuje muri mwe kandi twabonye imfunguruzo mugomba kuba mwitwaje. Izo mfunguruzo ni mwazitsindira roho mutagatifu azatsinda mu buzima bwanyu. Ndafite ubuhamya bubiri kugira ngo nshobore kuvuga ngo uno munsi ndiho ndababwire kuri kw'ibyo nabonye ko Yesu aturungika gukiza abarwayi kandi bagakira. Kristo yeza kuzwe. Uhamunya bwa mbere nubwo umuntu yaje kudusaba ko tumusengera, sibyo? Yaragize ubukwe bwe amara imyaka itandatu atarubyara afite. Kandi abo bakaba ari abantu dusanganye mu masengesho turi kumwe. Noneho araza anuramagura arabimbyira arambyira ati kandi twebwe dufite undi mugambi dufite. Twasabye kredi, twasabye ingurane muri ntuze muri banki, dushaka kuzajya hanze mu Bubiligi, twamaze kuronka n'uburyo n'abantu bazadufasha mu byo gusohoka hanze tujya hanze, noneho tuje kugira bya bintu bakora byo gutera intanga mu ntuza mu nda y'umubyeyi. Sibyo? Noneho ndamubwira ngo ari kuremera, arambwira ati ndemera, none se ntusanzwe mbona? None se ugiye aho ngaho ari uko wageze mu buzima bw'ukwemera bwawe ukabona ko nyagasana adashoboye? Ati nacitse inkokora, nacitse intege. Nkuriya muvandimwe yaravuga ati ukwemera kwacu kuragenda, noneho ubwoba bukinjira. Noneho ndamubwira nti ikintu ngusabye, genda ayo mafaranga miliyoni 10 umbwire ufite, genda uzigure parcelle, genda ugure ikibanza wubake inzu. Wubake inzu nge mukwemera kwanjye, genda wubake inzu abana bawe bazabamo. Rwose ibyo ndabibabyira, Yesu ni muzima ya mbere cyabona n'umugabo muri kano kanya nabihorwa.
none namugira nti genda ubaka inzu abana bawe bazabamo wariko sibyo nibiki namugira nti uragira ukwemera cyangwa nta kufite nimba ugufite turajana utagufite jya mu Bubiligi genda mu Bubiligi uje mu byawo ariko nimba ufite ukwemera genda ugure ikibanza ubake ubakira abana bawe nyine biramunanira kumva ko yakubakira abana badahari nuko ndamugira nti kwa mbere turatangira ubutumwa araza turavuga turarangiza numviza umugore numviza we nsanga hari imbaraga za sekibi zugarije ubuzima bwe n'umugore we umugore we yarasanzwe akurikira bya bindi by'abarungi sibyo umugabo nawe akaba kera nyina yarigeze kuba ari umuntu uragura none akaba ari wumufatira ibintu byose amusaba uzana amazi yo kuhagira icyeyi kuba kuri icyeyi niko navuga igihu kiri ku bantu akakibakuraho abakobwa bakeneye urubyaro abakobwa batagira abagabo nuko uyu muhungu akaba ari we buri gihe uzana ayo mazi yo kubakarabye urumva nawe yinjiwemo na roho mbi yego maze kubimenya roho mutagatifu maze kunshira inzira noneho mfata umwanya ndagira isengesho ngira n'isengesho nawe ngira n'isengesho n'umugore we ndangije mpamagara ububasha bwa roho mutagatifu kugira ngo atange umugisha w'urubyaro mu rugo rwabo haciye igihe cy'amezi cy'ukwezi n'iminsi nka 16 niko nibuka najyaga mbiharura noneho aza kumbwira ko yasamye ubu bafite abana babiri n'inzu barafite inzu babamwo batuje mwabo bana aho ni mukuri rwose ni mukuri ndavuga rero kubijyanye n'amashitani yayandi tuvuga ngo ntabwo bishoboka hano muraheruka kubona umusore haraciye ibyumweru nka bitatu cyangwa se bine umusore ageze mu gitambo cya misa yakomaga induru muramuzi ntabwo abamaze igihe baza hano ngira ngo baramuzi mwaramwumvise mwaramubonye hageraga igihe cy'ububasha bwa nyagasani mu gitambo cya misa agatangira gutuka ububasha bw'imana tu oya reka oya none akavuga ububasha agatongera icyo gitambo ububasha bubi mu bikorwa bya sekibi nyina bari harakora muri ubwo buzima akavuza induru akaza kuma induru ibyo bintu yari bimaranye imyaka mwumva igeze kuri 10 irarenga 10 nibyo mvuga 10 rwose yaraje amara icyumweru hano turamusengera roho w'Imana aradufasha turamusengera ariko nshaka kubabwira ko iyo roho mbi yari cyari igitero cyari kiri kimurimo zavugaga ngo n'izinganda n'iziva mu Buganda kuko zanananiwe zavuze ngo tuzirungike kandi mu Buganda turazangira kuko n'ubundi iyo tuzirungika mu Buganda kuri uyu muntu yazimushizemo yari kongera kuzirungika ahandi hantu twagomba kuzirungika mu muriro rwose munsi y'ibirenge bya Kristo zikaganzwa ku buryo zitazongera kugaruka turasenga ariko ntimugire ngo hari ikindi twitwaje nshaka kuvuga ngo twitwaje ububasha bwa Kristo nk'uko twabyumvise nuko nzi ko mfite imbaraga za Roho Mutagatifu bya bintu bitatu mbigendera ubujijuke ndabufite nzi ko Yesu ari muzima muri aka kanya ndazi ko ari muzima ikindi cya kabiri ubumenyi mu by'Imana ndabuzi Yesu niwe yavuze ngo mu izina rye tuzirukana shitani ndabifite ndabizi muri njye kandi noneho ubwoba ntabwo ngifite shitani azantera ubwoba se ahereye nuko ibyo bintu bitatu mbifite uyu murimo ngomba kuwukora wo kwirukana shitani wo gukiza abarwayi noneho turawukora n'abavandimwe hano ni umuhamya uyu muntu arakira izo roho mbi niya nyuma yiyitaga agasuzuguro irasohoka iragenda guhera uyu munsi kwa gatanu mu butumwa yaje kwa gatanu kuko yaramaze uwa gatanu umwe asakuza misa zose ahangaha hose asakuza kwa gatanu ntimwigeze mwumva asakuza kwa gatandatu aritahira ku buryo ahari bariho bavuga ngo aho hantu yirukaniweho shitani ni hehe mu rugo rwa Roho Mutagatifu bashaka kuzaza kuhareba
ariko shaka kubabwira bona amatsiko bashaka kureba aho hantu ariko shaka kubabwira ubwo bubasha nabinjijemo mbabwira n'ibintu mufite Kristo yaza kuzwe n'ibintu mufite muri mwe mushobora gukoresha ntawibatwara atari mwe mugize ubunebwe bwo kubyakira murashobora kujya muri yogeza butumwa byo kogeza inkuru nziza maze mukirukana shitani kandi mugakiza abarwayi Kristo yaza kuzwe yarakize ubwo ni ubuhamya bubiri gusa bwonyine mvuze bw'ibimenyetso bigaragara ariko utavuga ngo arije ari n'abavandimwe ngo twavukanye urubuto da nka bya bindi bavuga nta rubuto twavukanye ni ukwemera kumaramaje dufite kandi tuzi ko bya bintu bitatu nababwiye ntimube mubifata nk'ibintu bisanzwe nacukumbuye ibyatumye ngira ubuzima ibyatumye abavandimwe bagira ubuzima ibyo bintu bitatu nibyo roho mutagatifu aduha ubifite uzirukana shitani kandi uzasengera abarwayi bakire mwirinde ko bibacika mu biganza byanyu Yesu ni muzima kandi n'uno munsi arabikora no mu isengesho ryacu dusubire tuzamure kwemera kwacu turangamire Yesu tumenye ko ubwo bubasha tubufite ntabwo ndi igicibwa ibyo ari byo byose ndi umwana w'Imana ndi umwana w'umwami nkomoka kuri Kristo yapfuye akazuka kabari muzima kandi uno munsi ndaza gutsinda arantsindira imizigo yose nazanye nikoreye yose uze kuyitura uyu muturi no musara gukiza mu izina rye umuturi imibabaro yawe yose ufite arayigukiza kandi umwereke ko uzi neza ko yapfuye akazuka akaba ari muzima Yesu ashaka uwo akiza kandi buca agatanga ubuhamya ko ari we yamukijije atari bya bindi dufadikanya n'iby'abarungi n'iby'abapfumu n'ibindi ibyo bintu byose bikadusohokamwo Yesu aradutsindira Kristo yaza kuzwe nuko rero mugire ubuzima muje no mu butayu ubutayu bwanyu bube inzira ikomeye yo gusubira kurangamira Kristo kumwitegereza mu bubasha bwe nta muntu ushobora kugukuramwo ko Yesu yapfuye akazuka akaba ari muzima ubigukuramwo ninda ubishoboye atari icyaha kigutuma shitani afata ububasha muri wowe ikure mu cyaha urebe ko Yesu ubwe azaza akagaragaza ububasha bwe na Roho Mutagatifu akaguturamwo ku buryo sekibi azasigara agutinya aho uciye hose ariko murabyumva umugore wawe akarwara ugahagarara nk'umugabo muri Kristo ugahamagara Kristo ugahamagara ububasha bwa Roho Mutagatifu kubwo wamurose maze ukirukana shitani mu nzu yawe kandi akagenda shitani ugutuma utongana n'umugore ukamwirukana kandi ahoraza buri gihe mu gitondo nijoro nimugoroba mukamureka agakomeza kubarwanamwo abaryamamwo ababyibuhiramwo ntimukemere ko shitani abakoreramwo nimugende murangamire nyagasani muri ubwo bushishozi bwanyu mumubwire ko mwemera ko ari muzima mumuhereke ibyanyu byose kandi mumubwire muti nyagasani turemera ko wowe udata umunsi isaha n'isaha utegezwa kudukiza kandi ukatubohora ubutayu bwanyu bube ubwo kwemera ko Roho Mutagatifu ari kumwe namwe kumwemera nuko rero nyagasani abafashe abahe inkomezi z'ukwemera kugira ngo aho muca hose mu nyigisho aho muca hose mu isengesho ntibibapfireho ubusa mube mufite icyo mwitwaje udafite icyo yitwaje ntashobora no gutsinda mugire Kristo mugire amahoro ya Kristo.